Reka dusabe Mama Riri adusengere hanyuma tubone gutangira iki cyigisho cyacu. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu, Data wa twese, Imana nziza idukunda kandi ikatwitaho ibihe byose, abana bawe twongeye guca bugufi imbere y'ubwiza bwawe, turagushimye ko wabanye natwe, turagushimye ko wongeye kuduhuriza hano nk'uko ejo twabigusabaga, tugushimiye yuko nta kindi kituzanye hano usibye kuza kuganira nawe mu ijambo ryawe, kuza kugushimira ibyo uba wadukoreye igihe cyose. Turanezerewe rero ko twongeye kubahurira turi amahoro, turanezerewe ko tugiye kwiga ijambo ryawe ryiza, turagusabye kugira ngo ubane natwe, umugaragu wawe ugiye kuritugezaho ubane nawe umukoreshe, natwe abagiye gukurikira ndetse n'abandi bazaryumva nyuma rigira icyo rimarira imibereho yacu. Abana bawe bataragera hano nabo ubwo bari buhagere dufatanirize hamwe, kandi abatari bubashe kuhagera bitewe n'impamvu zitandukanye ubane nabo aho bari. Ibyo ushaka kandi ibyo ushima muri uyu mwanya biba ari byo bikomeza kutubaho mu izina rya Yesu. Amen. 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 Murakoze cyane. Urakoze Mama Riri. Reka dushimire na Mama Mwizerwa Leya umaze kudusengera, umaze kuturirimbira mu ndirimbo, akatuyobora mu ndirimbo. Imana ibahe umugisha. Turatangiye rero gahunda yacu yo kwiga iki cyigisho. Uyu munsi turi ku wa mbere tariki ya 31 Werurwe 2024. Ingingo yacu y'uyu munsi iravuga ngo intambara mu ijuru. Intambara mu ijuru, iki cyigisho turagikoresha mu minota igera nko kuri 30. Nuko nyuma yo kubasomera uko icyigisho giteye, turaza kugira umwanya wo gutanga inyunganizi n'ibibazo ku buryo mu minota 30 icyigisho kiba kirangiye. Intambara mu ijuru, batubwiye gusoma mu byahishuwe igice cya 12 murongo wa 7 kugeza wa 9. Ndamenyesha umuntu wese udukurikiye haba ahangaha kuri Zoom cyangwa se kuri YouTube ko icyigisho cyacu twiga muri iki gihembwe ni intambara ikomeye turi kureba mu buryo butandukanye, mu bice byayo bitandukanye. Isomo rya none rero rishingiye ku byahishuwe igice cya 12 murongo wa 7 kugeza uwa 20 kugeza uwa 9. Aravuga ngo mu ijuru habaho intambara, Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka, icyoka kirwanana n'abamarayika bacyo ibanesha, kandi mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka. Cya kiyoka kinini kiracibwa, aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose. Uko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Aha ngaha baratubaza ngo ni iki iri somo ritubwira cyerekeranye n'umudendezo uba mu ijuru ndetse n'inkomoko y'ikibi ubwo Lusiferi yigomekaga? Ngo ni mu zihe nzira kandi ni mu buhe buryo Imana iba yarakoresheje bwo kubishakira igisubizo? Iyi mirongo yerekana intambara y'isi isanzure cyangwa se intambara ikomeye cyane iri hagati y'icyiza n'ikibi. Ariko reka tubanze turebe mu magambo arambuye iby'iriya ntambara, ese ubundi bishatse kuvuga iki? Ni iki hariya Yohana yashakaga kutubwira atwandikira ariya magambo ngo mu ijuru habaho intambara? Ahangaha Yohana yari arimo avuga muri make amateka y'intambara ikomeye hagati ya Satani na Kristo mu ijuru, guhera mu ntangiriro yayo kugeza igihe cy'intsinzi ya Kristo ku musaraba, kwirukanwa burundu kwa Satani kiriya gihe agacirirwa ku isi, hamwe no gukomeza kw'intambara ku isi kugeza igihe cy'imperuka. No kuvuga ngo yatararimo twereka ibyiciro by'intambara ikomeye, guhera mu ijuru Satani akirukanwa akaza mu isi, intambara igakomereza mu isi, noneho kugeza no ku gihe cyo ku musaraba, gukomeza kugeza imperuka. Mu gice cya 12 murongo wa 9 kugeza wa 11 Yohana avuga by'umwihariko ku cyiciro kiriya ntambara yatangiriye mu ijuru agihuje n'urupfu rwa Kristo ku musaraba. Ubwo umuhishuzi ari kwibanda mbere na mbere ku gihe nyamukuru kiriya ntambara cyabayeho ku gihe cyo kubambwa kwa Kristo, ariko ko ari cyo gihe cyari gikomeye cyane ku musaraba, ni byiza kumva neza ariya magambo avuga ngo mu ijuru habaho intambara.
haganisha na none ku gihe cyabayeho mbere yo kuremwa kw'isi, ubwo ubushotoranyi bw'icyoka bwatangiraga. Maze Lusiferi akaza kurarikira kuba Imana, yaje kurarikira umwanya w'Imana ibintu mu by'ukuri bitashimishije Imana, ntabwo biriya bintu byari byiza pe. Ahangaha rero iyi mirongo yerekana intambara hagati y'icyiza n'ikibi, Satani n'abamarayika be barwanya Kristo maze bacibwa mu ijuru. Isa nk'ibitangaje cyane kumva ko ahantu hatunganye nko mu ijuru haba harabaye intambara, kuko abantu benshi tuzi ko mu ijuru nta kibi kihagera, ariko habaye intambara. Intambara n'ibindi byose tubona mu isi n'icyaha niho cyatangiriye, kuko cyatangiriye muri Lusiferi. Ntabwo twumvaga ko mu ijuru hashobora kubaho ikintu nka kiriya, ariko byarabaye. Byagenze gute? Mbese Imana y'inyarukundo yaremye umumarayika w'umudayimoni wabaye nyirabayazana w'iyo ntambara? Haba hari icyasha kibi muri uyu mumarayika cyamuteye kwigomeka? Bibiliya isobanura neza inkomoko y'ikibi, idukingurira umwenda tukabona iby'iyi ntambara iri hagati y'icyiza n'ikibi. Badusabye kugereranya no muri Ezekiyeli igice cya 28 umurongo wa 12 kugeza wa 15, no muri Yesaya 14 umurongo wa 12 kugeza wa 14. Ngo ni ibiki byari mu ntekerezo mu mutima uyu mumarayika waremwe witwaga Lusiferi yamuteye kwigomeka? Ni ibiki byatumye Lusiferi mu by'ukuri agira iriya myitwarire akagezaho rwose agwa? Hariya rero muri Yesaya turasoma ngo muri Yesaya igice cya 14 umurongo wa 13 kugeza wa 14 ngo waribwira guti, nzazamuka njye mu ijuru nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Batubwiye kandi gusoma na none mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 28 umurongo wa 12 kugeza wa 16. Ezekiyeli 28:12 kugeza 16, Bibiliya iravuga ngo: Mwana w'umuntu, curira umwami w'itiro umuborogo umubwira uti, umva uko umwami Uwiteka avuga, ngo wari intungane rwose wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje, wahoze muri Edeni y'angobyi y'Imana. Umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyinshi, Odemu na Pitida na Yaharomu na Tarushishi na Shohamu na Yasipi na Safiro na Nofekina na Bareketi ni zahabu. Ubuhanga bwo kubaza amashusho n'imyironge bwari iwawe. Umunsi waremwemo byose byari biringaniye. Wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi utwikira, kandi nagushyireho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana. Wagendagenderaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremweho kugeza igihe wabonetsweho gukiranirwa, wuzuyemo urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi ugutera gucumura. Icyo cyatumye nkwirukana nkuwanduye agukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukeri ubutwikira we, ngukura hagati y'amabuye yaka umuriro. Ahangaha rero twabonye haravuga ibya Ezekiyeli, twabonye yuko Satani ari we wazanye ubwigomeke mu ijuru, uko ariyo bwatangiriyeho. Turimo turareba rero uko byamugendekeye, uko yizamuye akishyira hejuru rwose. Kiriya gihe we n'abamarayika bifatanyije nawe bakamuyoboka byarirukanywe mu ijuru. Dusoma mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya 2 umurongo wa 4 ngo: kuko ubwo Imana itababariye abamarayika bakoze icyaha, ahubwo ikabajugunya mu mworera ikabobohesha iminyururu y'umwijima ngo barindirwe gucirwaho iteka. Naho Yuda ku murongo wa 6 w'urwandiko rwe waravuga ngo: n'abamarayika batarinze ubutware bwabo
ahubwo bakareka ubuturo bwabo ibarindira mu minyururu idashira no mu mwijima w'icuraburindi kugira ngo bacirweho iteka ku munsi ukomeye. Aba bamarayika rero bavugwa hariya bakaba ari abayobotse inzira y'ubwigomeke kuri guverinoma y'Imana angajwe imbere na Lusiferi waje guhinduka Satani bisobanura umwanzi w'Imana. Lusiferi rero yakoze icyaha cyo kurarikira umwanya w'Imana, icyaha nka kiriya cyo kurarikira intebe y'umukuru cyangwa se y'umutegetsi mukuru mwisi muri iki gihe cya none bakita kurwanya leta iriho. Icyo cyaha rero Lusiferi yakoze, abamarayika rero bakomeje kuba indahemuka ku Mana, ntabwo babashije gusobanukirwa neza neza ibibazo byari biriho kiriya gihe. Ariko ubwo Satani yamenaga amaraso ya Kristo nta mpuhwe ku musaraba, nta mpuhwe na nkeya yamugiriye, yagiye ku mugaragaro ku buryo bwa burundu kandi by'iteka ryose imbere y'abaturage b'ijuru. Kuva kiriya gihe rero ibikorwa bye byatangiye gukumirwa bigira imbibi mu by'ukuri bitagomba kujya birenza, bitagomba bigira umupaka bitazajya birenza. Ngo ni ibiki rero byari biri mu ntekerezo z'uriya mu mutima w'uriya mumarayika warimwe witwaga Lusiferi? Yarikujije, yashatse kuzamuka gufata intebe y'Imana, yashatse gusimbura Imana, yashatse kuba Imana. Ngo kuko icyaha cyavutse mu mutima we, aho byaturutse uko byatangiye ntabwo tubasha kubisobanura, ibyo ngibyo birenze ubwenge bwacu. Turamutse dushatse kujya kubisobanura tukigira inyoza mu gusobanura, wavaho dushyigikira icyaha. Ntabwo Imana rero yaremye Sekibi, oya, Imana ntabwo yaremye Satani. Imana yaremye ikiremwa gifite ubwiza burabagirana cyitwa Lusiferi. Uyu mumarayika rero waremwe yaremanywe ubutungane, yari atunganye rwose kimwe n'abandi bamarayika. Mu butungane bwe yanahawe umudendezo wo guhitamo, ari ryo hame ry'ingenzi ry'ubuyobozi bw'Imana yobowe n'urukundo, atari igitugu. Ntabwo Imana yamuremye, yaturemye nk'imashini, ntabwo na Lusiferi yamuremye nk'imashini, ntabwo yamuremesheje igitugu ngo abe imashini izajya yumvira iby'Imana ivuze gusa. Icyaha cyakomotse rero kuri Lusiferi mu ijuru ubwaho, ahantu heza cyane hari hatunganye w'icyaha cyavukiye. Nta busobanuro bwumvikana bwagaragaza impamvu uyu mumarayika wari uboneye yaba yaremeye ubwibone n'ishyari kwinjira, yarabyemereye kwinjira mu mutima we bigakura kugeza ubwo bibyaye kwigomeka ku muremyi we. Lusiferi ikiremwa yashakaga kuramywa kugenewe gusa umuremyi, yagerageje kwigabiza intebe y'Imana mu kugisha impaka ubutegetsi bw'Imana. Kwigomeka kwe rero waje guteza intambara mu ijuru. Ubwigomeke bwe kujya mu ishyamba kwa Lusiferi niko kwatumye mu ijuru hatangira intambara. Nubwo Imana yihanganiye Lusiferi igihe, ntiyashoboraga kwemera ko ahindanya ijuru akoresheje ubwigomeke bwe. Nuko mu ijuru hateranira inama ikomeye cyane, inama zo gukemura Lusiferi. Mwana w'Imana yamweretse ugukomera, ubugwaneza ndetse n'ubutabera bw'umuremyi, kandi anamwereka kamere itunganye kandi idahinduka y'amategeko y'Imana. Imana ubwayo niyo yari yarashyizeho gahunda ikurikizwa mu ijuru, kandi gucisha ukubiri niyo gahunda byatumye Lusiferi asuzugura umuremyi we azizanira kurimbuka. Nyamara imiburo yakomeje gutanganwa urukundo n'imbabazi, ariko icyo yakoze ni ukumutera kwinangira nk'uko Ellen White abivuga mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, ipaji ya 353. Lusiferi rero yahawe amahirwe menshi cyane, yahawe uburyo bwose bwo kuba yakwisubiraho, ariko byinaniranye ngo marayika Mikayeli n'abamarayika be bahagurukira kurwanya cya kiyoka. Ese marayika Mikayeli uriya ninde wahagurukiye kurwanya Satani? Mu rurimi rw'Igiheburayo Mikayeli uriya risobanura ngo ninde uhwanye n'Imana, ni izina ribaza ikibazo, ninde se nyine uhwanye n'Imana? Bibiliya mu gitabo cya Daniyeli ivuga ko Mikayeli uriya ari umwe mu batware bakomeye, Daniyeli 10:13, ikavuga ko ari umutware ukomeye, Daniyeli 12:2, ndetse ikavuga ko ari na marayika ukomeye, Yuda urwandiko rwa Yuda 9:9. Inzandiko z'inyigisho za Kiyuda zizwi nka Talimudi
ndetse n'ibitabo bya Kiyuda bisobanura ibyanditswe byera cyangwa se za komantere za Bibiliya y'Abayuda, cyane cyane inyandiko ibitabo bya Mose. Iyi nyandiko cyangwa se ibi bitabo bisobanura Bibiliya cyangwa se bikora komantere kuri Bibiliya bizwi nka Midrash, bivuga Mikayeli rero nka marayika wo mu rwego rwo hejuru gusumba abandi bose, uhagararira Imana, mbega niwe muntu uhagararira Imana wa nyawe, ndetse bikamuvuga nka marayika wa Yehova. Dukurikije kimwe muri biriya bitabo, iriya Midrash yitwa Midrash iriya Raba, yitwa Midrash Raba, ivuga ko iyo itanga ubusobanuro bw'igice cya 12 cy'igitabo cyo kuva ku murongo wa 29, hamwe havuga iby'ibyago byagwiriye Abanyegiputa ubwo Abisiraheli basohokaga bajya bataha bajya mu butayu ngo kuramya Uwiteka, ndetse basubira n'iwabo. Muribuka ku cyago cya 10 kivugwa kuri uriya murongo, kibasiye Abanyegiputa ubwo abana b'imfura bose bapfaga ndetse n'amatungo. Iriya Midrash rero buriya busobanuro bw'Abayuda buvuga ko ngo Mikayeli ari we watsindishirije Isiraheli, niwe warengeye Isiraheli, niwe watumye umurimbuzi atica abana b'imfura b'Abisiraheli kuko yagiye anyura no mu ngando zabo, ntiyabarimbura kubera amaraso bari basize ku miryango yabo, ku nkomanizo z'imiryango no ku nzugi zabo, bituma rero nta kintu baba. Ariko iyo tugenzuye rero mu byanditswe byera ahavuga kuri Mikayeli, bitugeza ku mwanzuro ko ari nta wundi uriya, nta wundi uhwanye n'Imana, utari Imana, utari umwami wacu mwiza n'umukiza Yesu Kristo. Mikayeli rero niwe watabaranye n'abamarayika be batsinda Lusiferi ngo mu ijuru ngo ntibanesha. Kuvuga ko batanesheje se bivuze iki? Mu ijuru habo ntihaba hakiboneka. Intambara yatangiriye mu ijuru, baryirukananwamo. Iriya jambo rero ngo ntibanesha tubona ko riganisha ku bintu bibiri, rivuga icyarimwe intambara yabereye mu ijuru hagati ya Lusiferi n'Imana, intambara yabereye ku isi hagati ya Satani na Kristo wigize umuntu. Hanyuma rero iriya jambo rivuga ngo ntibanesha rijyanye na biriya byiciro byombi y'intambara. Nta cyiciro na kimwe cy'intambara Satani yigeze atsinda. Tuvuge nk'umukino w'umupira w'amaguru cyangwa se umukino uwo ari wo wose, mu bice, mu gice cya mbere no mu gice cya kabiri, haba mu gice cyo mu ijuru Satani yaratsinzwe, Lusiferi ntiyanesheje. No mu isi, mu gice cya mbere mu isi, Lusiferi nabwo Satani yaratsinzwe ku musaraba, Yesu rwose amutsinda burundu. Yaramutsinze rwose, aramumenesha, yamumenesheje hose. Ngo mu ijuru rero habo ntihaba kiboneka. Ibi bivuze iki rero? Lusiferi yahoze ari umukire ubutwikira, niko twasomye muri Ezekiyeli 28:14. Kandi n'abamarayika bifatanyije nawe mu bwigomeke mu ijuru bahoze bafite imyanya myiza, bari bafite pozisiyo nziza za responsabilite, imyanya y'inshingano itandukanye muri guverinoma y'Imana. Iyi myanya rero Lusiferi hamwe n'abamarayika be barayitakaje ubwo birukanwaga mu ijuru. Nuko rero cya cyoka aricyo Satani kiracibwa, kirukankira hano mu isi, niho cyakomeje gukora ibikorwa kiracibwa. Satani n'abamarayika be birukanwe mu ijuru mu myaka ya kera mbere y'iremwa ry'isi. Ariko rero bigaragara ko kugeza ubwo Kristo yabambwaga ku musaraba, Satani yari agifite uburenganzira bwo kujya kuzerera mu mibumbe yo mu kirere, kujya akaba yavugana n'ibiremwa byo mu ijuru, ariko ntabwo yari agifatwa nk'umuturage waho, ntabwo yafatwaga nk'umuntu wabarizwa ufite aderesi. Uburenganzira bwe bwari bufite imipaka ntarengwa. Kuriya gucibwa rero kujyanye n'ibintu byabaye ubwo Kristo yaneshaga ku musaraba, Satani ntiyongeye kwegera ijuru na rimwe, yahise birangira. Ndetse no kwihangana kwe ntabwo kwari kugishobotse, ngo yashatse kwihana ubwo cyagiye babambaga Yesu n'ubwo bamukubitaga Satani nawe ngo yagize ubwoba, niko ari nawe ahita abivuga. Ariko ngo arabwirwa ngo byaratinze cyane, warakerewe, ntacyo byamara. Ariko no kwihana kwe kwari ukwa nyirarureshwa n'ubundi. Amahirwe ye yose mu by'ukuri yari amaze kuyapfusha ubusa. Naha ngaha icyigisho cyacu turimo tugisoreza, ariko mu gusoza reka
dusome iki kibazo batubajije kugira ngo tuze kugitekerezaho buri wese akibazeho ubwo na yahe masomo tubasha kwigira ku mico y'Imana mu guhangana n'ikibi ese na yahe masomo twigira ahangaha muri iriya ntambara yose ngaho tubiganireho muri aka kanya gasigaye ushaka ijambo ushaka kugira inyunganizi atanga cyangwa se ushaka kugira ikibazo abaza mwanya nuwe murakoze Mwiriwe nanjye mfite akabazo Yego Claudine ni ukuvuga ko kugeza ku musaraba imyaka 2000 bishize nawe kuva Satani yirukanwa mu ijuru kugeza ku musaraba yabashaga kujya mu ijuru gutemberayo no kuganira n'ibindi byaremwe ku yindi mibumbe cyangwa yaraboheye hano gusa nkuko ko Satani yabashaka kujya mu ijuru mbere y'umusaraba byahagarariye ku musaraba mbese hari uwamusubiza yewe ntekereza ko ariko byagendaga kuri cya gihe cya Yobu cyo gihe Satani tubwirwa ko yavuganye n'Imana Imana ikamwereka umugaragu wayo Yobu ubwo si icyo gihe koko ntiyabashaga kujya mu ijuru cyangwa se uburyo ntiyari afite uburyo bwo avugana n'ab'ijuru nuko ndimo mbitekereza hari undi wagira ufite ukunda bitekereza tugende muri kiriya gitekerezo cya Kamanzi ngo umunsi umwe abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka ngo kandi na Satani yazanye nabo ubu ni Yobu bivuga mu gice cya mbere umurongo wa gatandatu ngo na Satani yazanye nabo Uwiteka abaza Satani ati uturutse he nuko Satani asubiza Uwiteka ati we gutambagira isi no kuyizereramo ni ukuvuga ko Satani yaje kiriya ni igiterane cyari gihuje abana b'Imana bavugwa hariya n'abamarayika batuye ku maplanete atandukanye yo mu kirere cyangwa se ku masi yo mu kirere atandukanye nabo bitwa abana b'Imana kubera iki kubera ko nabo ni biremwa nkatwe baremwe n'Imana sibyo ko badusumbaho hatoya iyi si yacu yagombaga kugenda muri kiriya giterane ihagarariwe na damu kuko niwe wayigabanye isi yahawe umuntu ntabwo isi yahawe Satani ariko Satani amaze kumugusha ndetse amaze no kumwica Adamu yari yarapfuye ubwo kiriya giterane cyabaga ku gihe cya Yobu ari hashize imyaka myinshi cyane 2000 Adamu yarapfuye wagize uruhare rero mu kumugusha no kumwica niwe wagiye ahagarariye iyi si yacu ubone Satani ajya muri kiriya giterane kiriya gihe rero hari imbere y'umusaraba umusaraba wari utaragera kiriya ni igihamya ko mbere y'uko Kristo abambwa ku musaraba Satani yabashaga kugera imbere y'Imana mu ijuru ahantu runaka mu kirere aho bari bateraniye ariko ubwo bubasha ntibwahoragaho kuko n'ubundi yaravuye mu isi gusa niho yiberaga niho yari yaroherejwe ariko akajyaza mbega nk'umushyitsi yari akiba umushyitsi mu ijuru ariko nyuma y'umusaraba byararangiye n'ahandi tubona muri Bibiliya yongeye kuzamuka ntawundi ufite icyo kuvuga ni ukuvuga ko iyo aza kwihana muri kiriya gihe cyose mbere y'umusaraba ari icyo gihe cyaba Yobu cyangwa se nyuma yaho ho gatoya ndetse na Yesu ariko se Yesu yavutse ubwo yari yakibashije kwihana ariko yari ataragica ni ukuvuga ko iyo yihana yari kubabarirwa ko yari agifite amahirwe cyane rwose iyo Satani yihana kiriya gihe yari agifite amahirwe imbere y'uko umusaraba kuko hariya niho byarangiye burundu niho hashyizweho kashe
nibyo Yohana atubwira hariya mu ijuru habaho intambara. Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka kinini kiracibwa, kandi mu ijuru hacyo ni abakiboneka. Hariya mu by'ukuri nubwo atangira intambara mu ijuru ariko akayigeza i Karuvari, niho habaye burundu, ubwo Satani yatsinzwe burundu ku buryo adashobora rwose no kongera kuzura umutwe no kwihana kwe ntibyari bigishobotse. Yararimbutse burundu, yarakatiwe, yari yikatiye. Ijambo ahacyo ntihaba hakiboneka, noneho ubwo ngubwo cyuzuriye umusaraba. Mbere yaho yari afite uburyo ihana ijuru ryari kuba hakiri mu rugo nta kibazo. Nicyo niba rero iyo kwihana mbere y'uko yapfaka baracumuye ubwo byari kugenda. Imana ifite uribaza niba yari gusubirana umwanya we mu ijuru se? Tuvuga arababariwe, arihannye pe, ariko yacumuje abantu, kandi icyaha cyari cyarakirinjiye mu nyoko muntu mu muntu. Kugira ngo rero uwo muntu yongere abe piwa kandi yarakoze icyaha n'ubundi yaracumuye, ubwo byari kugenda gute? Byari gusaba Yesu gupfa, nanone si icyaha cyari cyakozwe, nanone kandi icyaha gisaba urupfu. Amaraso niyo yagombaga gukiza icyaha. Ngaho n'abandi nibatubwire. Njyewe rero ntekereza yuko igihe yari aciwe mu ijuru byo kwihana kwe byari birangiye, kuko burya aza kubabarirwa cyangwa aza gusaba imbabazi akiri mu ijuru, ntekereza ko ari bwo agombaga kubabarirwa. None se ubwo ko yahawe igihe cyo kwihana akigishwa agafashwa akanga akananirana, ubwo koko akimara kwirukanwa mu ijuru ubwo hari andi mahirwe yari agifite? Njyewe ntekereza ko byari kuba byarangiye. Ntekereza ko yavanwaga mu ijuru ibyo kwihana byari birangiye, kuko wa mugani nk'uko bivuga se ko yaza kwihana mu isi yari amaze kujugunywa mu isi, umuntu yacumuje se we byari kugenda bite? Ntekereza rero ko njyewe uko mbyumva, igihe mu ijuru intambara yari ibaye bakamwirukana mu ijuru, ntekereza ko ibyo byari suferi byari birangiye, ahubwo hari hasigaye gucungurwa umuntu wagushijwe muri icyo cyaha. Ntekereza rero ko ari wari ugifite amahirwe yo kwihana ku rusufero, ndumva nta mahirwe yo kwihana yari agifite. Turi gusubiza ikibazo kivuga ngo ni ayahe masomo tubasha kwigira ku mico y'Imana mu guhangana n'ikibi? Ni ayahe masomo tubasha kwigira ku mico y'Imana mu guhangana n'ikibi? Imana ni aya ngaya nyine. Imana yaramwihanganiye uko bishoboka kose, yari ikimwihanganiye. Ntekereza yuko icyari gukorwa ku muntu, reka twe kukibaza, umuntu byari kumugendekera bite iyo Lucifer, iyo Satani aza kwihana? Ese umuntu byari kugenda bite? Icyo tuzi cyo nuko Imana ngaho komeza ubivuge no kubikomeza. Oya, ubira rito komeza, nicyo narengiye kuvuga ngo biraruhije ko twakwibaza ngo Yesu yabigenza gutya byari kugenda gute kandi bitarabayo? Nko kuvuga ngo Yesu yo Yuda adatanga atagambanira Yesu byari kugenda gute kandi byari byarahanwe imbere ko hari umwana w'umuntu uzamugambanira? Ni ukuvuga ngo rero iyo bintu bitutwijya gutangira gushaka gutekereza, iyo bitagenda uko nguko byagenze byari kugenda gute, byatuma dushaka gutekereza ibirenze hari intekerezo zacu, nako ndashaka gushyiramo mu gusubiza icyo kibazo cya Claudine yari arimo kwibaza. Gusa icyo tuzi cyo, urakoze cyane, icyo tuzi cyo ni uko Imana igira imbabazi kandi itarenganya. Ntabwo Imana yari kubabarira Satani yihannye ngo umuntu we ntimubabarire yihannye. Claudine yabajije ngo ese kuko byanze bikunze kugira ngo icyaha kibabarirwa agomba kumeneka amaraso, twibuke yuko umwana w'intama yatambwe uhereye ku kuremwa ku isi cya gihe yemera kwitanga mu nama y'agakiza, cya gihe babagaga intama basogotaga intama bakambara uruhu rwayo aho kwambara ubucocero, kirya gihe byari ikimenyetso mu by'ukuri cya Yesu cyo gucungura umuntu. Ni gahunda yatangiye kera, ahari uburyo Imana yari kubirangiza ntabwo tubuzi, reka two kubyibaza, ariko icyo tuzi icyo ni uko Imana itari kurenganya umuntu. Icyo twigira rero ku yego nari mfite akabazo gatoya ndimo kwibaza, nimba intambara yatangiriye mu ijuru
none imaze gutangira mu ijuru igera na hano ku isi. Irangije Imana bigaragaza ukuntu yihanganiye Lusiferi. None natwe kandi Lusiferi nimba arabashije kumanura icya gatatu cy'abamarayika, nabo bari barizi bafite imico yo mu ijuru, nabo bari abantu nafite ivuga ngo ari ibiremwa bizi nyine realite byanayibayemo byabanye n'Imana n'iki, ariko ibasha kugira gute kimwe cya gatatu kibasha kumukurikira, ibyo arabakomvinka baramukurikira baramanukana. Birangije bagira hano ku isi twe turahari. Iyo ntambara rero Imana yavuyeyo n'ubiracyahari y'ikibi n'icyiza, nako turimo turagira gute, turimo turarwana nayo, tuyirimo tunavukira mu cyaha. None ikibazo nibaza ni kimwe, ahubwo nk'uko bamaze kuvuga ngo icyo twigira ku masomo ya kera, icyo twigira kuri rino somo ryo ko Imana yabyitwemo ngo yaramwihanganiye kugira ngo Imana imuhane igihe. None twebweho nka ntitwajya tuvuga ngo natwe Imana ifite ko kwihangana nk'uko yagiriye Satani, nako akomeza kugira kwihanganira, tugakomeza kuba mu cyaha tuvuga tuti Imana izifite kwihangana natwe tuzajya twihanganira, ko tunabona ko bitanoroshye cyane ko umuntu abaho ubwo buzima nyine bwo gukiranuka, ntibyoroshye cyane kubera intambara irimo n'imbaraga Satani afite dufiteho. Uretse ufite Yesu gusa niwe ushobora kumushobora guhangana nawe. Ese twebwe ntabwo dushobora kuperereza muri icyo kintu cyo kuvuga ngo ntabwo Imana iraza kuza kutwihanganira, kutwihanganira cyangwa irababaririra, babaririra, babariringira, itinda kurakara, bikaba byadutinza twizeye muri icyo cyizere. Sinzi niba cyumvikanye. Njyewe niba nyumvise neza, ni ukuvuga ko nyine Imana ngo yihangane, ariko urabona ko nubwo ihanganiye ntituzi igihe intambara yatangiriye, tuzi neza ko twebwe twashutswe hashize imyaka 600, ariko mbere yaho icyaha cyabayeho kera cyane, mbere hagati y'icyaha n'igihe isi yaremwe n'igihe umuntu yaremewe ntabwo tubizi, ariko icyo gihe cyose Imana yari yihanganiye Satani. Ariko amaherezo kwihangana kwayo kwageze aho kugera, tugendereho tuvuga ko Imana niba yarihanganiye Satani icyo gihe kirekire kingana gutya, ariko bikagera aho bikarangira nyine kumwihanganira agacirwa urwa burundu, byararangiye ntago akibashije kwihana, ategereje kurimbuka. Ni ukuvuga ko natwe rero iratwihanganiye, kuko yaduhaye resources zose zishobora gutuma twongera kugira ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo. Yaduhaye Yesu Kristo ni wo muti w'ikibazo twagize nyine, kuko twashutswe. Natwe rero dufite igihe runaka kitarengwa, tuzi ko Imana ireba byose, ireba ahazaza n'ahashize. Wa mugani Imana iravuga ngo mvuga iherezo mu itangiriro, donc avugira ibizaba mu iherezo kera mbere y'uko bibaho. Ni ukuvuga ko Imana izi neza ko hari igihe ntarengwa twe tutazi, agacuma kayo ko kwihangana kazaba kuzuye. Umuntu rero dukomeje tugendera tuvuga ngo Imana irihangana, Imana irihangana, ese ubundi tubayeho igihe kingana iki ku buryo turakwibaza ko n'ejo ari nshaka kuhageza, niba ntihannye nonaha ngo nikiranure n'Imana? Hari igihe Imana irihangana, ariko njyewe ubuzima bwanjye ni bugufi cyane, ndumva dushobora kubigenderamo, abantu benshi banabigenderamo, ariko ntabwo Imana yihangana ku buryo idashobora kuzahana icyaha kigomba kuzarimburwa, isi ikongera igahindurwa nshya. Rero hari igihe tutazi, ibi byose bigomba gushira, ndumva ariko byamera. Ariko abantu bari batekereza kurusha kuvuga ngo irihangana, irihangana, kuko kuri iki gihe hariho n'ibintu bavuga ngo Imana ni urukundo, ibyo wakora byose ni nacyo gishuko Satani adushukisha, ariko tukibagirwa ko we ibye byamurangiranye ari nacyo gituma ashaka kurimbukana n'abantu, kubera ko azi ko n'ubundi we ntacyo akiramira. Naho twebwe turacyafite icyo tukiramira, kuko turacyafite Yesu wicaye ku ntebe y'imbabazi n'amaraso ye adukavaringa. Igihe rero aracyadushuka, hari abantu benshi bavuga ngo mu byaha byacu dushobora, Imana irihangana, Imana n'urukundo, iradukunda, yaraturemye. Nibyo koko ibyo byose, ariko yanga ibyaha, ntabwo ikunda, ntabwo yanga abanyabyaha, ariko yanga ibyaha.
nitwihambira kuri icyo cyaha rero ikaza kurimbura icyaha uzirikanye nacyo azarimbukana nacyo numva ari uko nabivuga keretse niba hari uwundi ufite ikindi yavuga urakoze cyane urakoze Claudine nibyo ikibazo cyabazwaga ngo nayahe masomo tubasha kwigira ku mico y'Imana mu guhangana n'ikibi Imana igaragaza kwihangana yagiye igaragaza kwihangana kwihanganira umunyacyaha nk'uko yagiye yihanganira Lusiferi muri zira faze zose biriya byiciro byose by'intambara kugeza kuri cyagiye kuri finale ku musaraba bikaba birangiye ariko nubwo Imana yihangana ite yihanganira umunyacyaha igezaho iracyanga urunuka icyanga urunuka pe igomba rero kukirimbura kandi kukirimbura no kurimbura n'uwagiteje ariwe Satani izamurimbura burundu nabemeye rero kumuyoboka bose aba bamarayika be ndetse n'abandi n'abanyabyaha ubwabo nabo bazarimbuka burundu igihe cyabo cyo kwihangana bahawe cyo kwihanganirwa kizageza aho kirangire gifite iherezo murakoze cyane rero ndabashimiye abo twabanye mu cyigisho uyu munsi wa none turasoje na hejo mu yindi ngingo y'umunsi w'ejo reka mu gusoza dusabe Kamanzi adusengere Kamanzi sindi kumubona ku murongo ndahari ariko oh urahari yego Kamanzi udusengere hanyuma dusoze iyi gahunda yacu reka dusenge urakoze Mana yacu kudukunda urukundo rukomeye kandi rutangaje utwihanganira udashaka ko turimbuka niyo mpamvu duha igihe kingana gutya kugira ngo tubashe kumva udushoboze kumvira amen reka Mwuka w'Imana akomeze gusobanurira imitima yacu iby'iyi ntambara kandi uturinde kurambika intwaro hasi tumenye ko turi ku rugamba maze turushaho kwisunga no kukwiringira kuko ari wowe Mana yacu udusezeresha umuja wawe kandi rwose uduhe gukomeza kuba imbere yawe no ku birenge byawe kuko ariho tubonera ubuzima bukwiriye kandi buboneye kugira ngo turusheho kubaho tuguhesha ikuzo n'icyubahiro ubuntu bwawe bukomeze kubana n'imitima yacu kandi turagusabye ngo uzadukomeze kongera guhura twiga ibyanditswe byawe byera ku munsi w'ejo duteganya ukomeze kugirira neza na bagenzi bacu tutabashije kubana kandi abahabaye natwe Mwuka y'Imana akomeze kuvomerera imbuto ibibwe muri twe amen kugira ngo twere muziko yabihanye icyubahiro n'ikuzo ubutware no kuganza gushimwa no guhimbazwa bikomeze kuba ibyawe Imana ni mu izina ryiza rya Yesu Kristo tubisabye twizeye urakoze amen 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 urakoze cyane murakoze Kamanzi mwakoze mwese abo twabanye uyu mugoroba na hejo mu yindi ngingo mugire umugoroba mwiza Imana ibarindi yakoyeko murakoze muramuke muramuke ijoro ryiza bari nijoro